have wa mwanzi we nta butware wumfiteho umwami wanjye yaragutsinze byukora byose ujya uribeshya yaromanutse nakuvuna akwambura utware bwose usigarura ikimuga azagaruka aje kugutwika. Haleluya, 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 haleluya. Imana nishimwe cyane. Imana ihabwa icyubahiro rero nk'uko bisanzwe tubagezaho ijambo ry'Imana kuri channel Irabivivaguye TV. Twabagendereye rero nk'uko twababwiye ko tuzajya tubagezaho ibyiza, tubashakira abakozi b'Imana batandukanye kugira ngo dufatanye kuganira ku ijambo ry'Imana no kwagura umurimo w'Imana. Twageze rero Musanze mu Ruhengeri, tuhasanze umukozi w'Imana twifuje kenshi, ariko uyu mwanya Imana yadushoboje turamubonye, yatangira twibwira rero. Imana imuhereze umugisha mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Amazina yanjye ni Horasenga Aseri. Ntuye i Musanze. Ndashima Imana kubera yuko nari narayisabye aho nzabasha kunyuza message zanjye, ubuhamya bwanjye, ariko ndashimira Imana yuko yemeye yuko mpura n'umukozi w'Imana wo kuri channel Irabivivaguye. Ndashima Imana yuko ari byo yavivaguye rero ari nabyo nshaka kugaragariza abantu barimo kunyumva kano kanya, yaba ari mu rwego rwa hano mu gihugu ndetse no ku isi yose, kugira ngo bumve ukuntu Imana igenda ivivagura ibibazo bimwe na bimwe tugenda duhura nabyo. Imana niduhana umugisha. Ubutumwa bwanjye rero ndashaka kugira ngo mbanze mbunyuze mu ndirimbo, ibindi bizagenda, ubuhamya bwanjye bizagenda buza nyuma. Ndabararitse, ndabatumiye kugira ngo muzabukurikirane. Hari abo buzakomeza, hari abo buzabasha kwigisha ko nanyuze mu bintu bigoye cyane. Imana yamvanye ikuzimu ingarura ubuntu. Imana niduhana umugisha. Iyo ndirimbo yanjye rero ni indirimbo nkunda cyane, ifasha, ifite amagambo meza cyane, kuko nasanze mfite umuvuganizi umvugira mu ijuru. Haleluya. Reka ntangereye nibabwire. Mwijuri mbere y'Imana mfite umuntu mvugira, n'umukuru w'abatambyi, kandi yitwa Rukundo. Mpamya yuko izina ryanjye riri mu mutima we, ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukanaho. Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye, ashaka kunyihebesha, njyantumbira mu ijuru. Ndebayo mukiza wanjye wabinkuyeho byose, kera yarampondereye, nuko sinzarimbuka. Uwiteka umucamanza yambonye nk'amaraso, ntancira
Haleluya, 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 haleluya. Imana nishimwe cyane. Mwijuru mfite umuntu umvugira, ubwo nta mwanzi ushobora kumunyirukana, ahubwo banagira n'ubuhe. Haleluya. Nawe ndajya ngushishikarize kano kanya kugira ngo ushake umuntu ukuvugira. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yacu yaduhaye umuntu utuvugira. Buri wese afite umumarayika murinzi. Ese aho ngaho nta kuntu dusinziriza umumarayika murinzi, ugasanga twamwimye karibira yo gutuma abasha kuguruka kugira ngo ajye kutuvuganira? Ese aho ngaho wowe ntiwabuze umuntu wakuvuganira, ukaba uheze mu marira n'agahinda, ukaba uheze mu bibazo, ukaba ubona yuko isi ikurangiriyeho? Ndagira ngo kano kanya n'uyu munota mushishikarize kugira ngo ushake umuntu ukuvugira. Njyewe naramubonye, njyewe yaramvuganiye, aho yagiye amvuganira ahantu hatandukanye, mu burwayi yaramvuganiye, mu bibazo yaramvuganiye, muri gereza yaramvuganiye, mu gufungwa yaramvuganiye. Nabonye ubuvuganizi bw'uwo muntu umvuganira. Imana niduhana umugisha. Ndagushishikariza kano kanya kugira ngo ushake umuntu wakuvuganira, ubashe kugira ngo nawe umuntu ukuvuganira abashe kukuvuganira ku Mana, aho wowe ubwawe wakumva yuko utabasha kwivuganira wakuvuganira. Ndagushishikariza rero kugira ngo ubashe kumubona ni uko wakwitoza ikintu cyitwa gusenga muri wowe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Amen, iyo amen. wabonye umuvuganizi nta yindi karibira ndimo kubabwira kano kanya, ngiye kubahereza urugero rw'indege. Indege kugira ngo ibashe kuguruka nuko hari amavuta abasha kujyamo. Iyo amavuta yagiye mu ndege rero iraguruka. Haleluya. Natwe rero ndabashishikariza kugira ngo dushake karibira, twitoze ikintu cyo gusenga kugira ngo wa mumarayika Imana yaduhaye tubashe kumwambika imbaraga kugira ngo aguruke, abashe kutuvuganira ku Mana. Haleluya, haleluya, haleluya. Indirimbo mbanyujijeho ubwo ngenda abasha kubona yuko ufite umuntu umvuganira. Ese we kano kanya uba ufite? Hari umuntu wakuvuganira? Aho ni watereye aho ni wacitse intege? Reka mbabwire, nabonye aho umuntu amvuganira. Nta wundi nshaka kubabwira rero, ni rukundo, ni Yesu Kristo. Imana yemeye gutanga nk'umwana w'ikinege kugira ngo azabambwe abashe kunkura mu isaha y'ibyaha. Haleluya. Yaramvuganiye rero ndamubona, mbasha guhabwa agakiza gafatika, mbasha kuvanwa mu ikuzimu, mbasha kugira ngo nanjye mbe umuntu wo kuba nagira ngo nyure muri cano irabivivaguye kugira ngo mbabwire ukuntu Yesu ari umwami, kugira ngo mbabwire ngo mfite umuntu umvuganira. Nawe rero mushishikariza kugira ngo nawe ugire umuntu ukuvuganira, umuntu ubona yuko ufite ibibazo bitandukanye, ubasha kugira ngo akuvuganire ku Mana. Haleluya, haleluya. Amen. Mana data wa twese uri mu ijuru. Haleluya, haleluya. Mushimiye kano kanya yuko wemeye yuko nyuza ubutumwa bwanjye kuri cano irabivivaguye. Ndagusabye kugira ngo buri wese ubasha kunyumva umuhereze umuvuganizi nyaguhora ku ngoma, nawe abashe kugira inyota yo gushaka umuvuganira, kugira ngo umunsi uzaza gutwara itorero nyaguhora ku ngoma twese tuzasange dufite imyenda yacu yakanzu waduhaye yera nyaguhora ku ngoma nta bizinga biriho. Icyo nicyo nsabye kugira ngo nyaguhora ku ngoma uduhereze umwuka wawe wera, aba ari we ugenda utwiyoborera muri byose mu byo tunyuramo. Kandi ndagusaba kugira ngo nyaguhora ku ngoma uri bunyumve abashe guhinduka, abashe gushaka umuvuganizi, abashe kwitwaza intwaro ikomeye ariyo isengesho. Aka kandi ndagusabye kugira ngo utuvugurure, ndagusabye kugira ngo idarapo ryawe rishyirwe hejuru, kugira ngo wamamare kuri umwami w'ibihe byose. Ibyo nibyo nsabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Umukozi w'Imana, Imana imuhereza umugisha no kuri mbaraga n'amavuta no kwaguka no kubana na Yesu. Uyu mukozi w'Imana turacyamufite, adufitiye ubuhamya mu bice bitandukanye, kuko yagiye ahura n'ubuzima bukomeye. Hari aho yagiye agera muri gereza Imana ikamukurayo kubw'ijambo, hari aho yagiye ahura n'inzara Imana ikamugaburira kubw'ijambo, hari aho yambaye ubusa Imana imwambika kubw'ijambo. Afite ubuhamya bukomeye rero, dukomeje kumutegereza muri iyi minsi. Tukimufite, azagenda tugezaho ubuhamya umunsi ku wundi, gihe ku kindi. Tuzagenda tubateganyiriza byinshi. Mwebwe mwese mukomeje gukurikirana cano irabivivaguye, murasabwa gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu mujye mubibona bitabagoye. Buri muntu wese ufunguye YouTube bijye bimusaba kugira ngo ahita abibona. Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu. Umugoroba mwiza, mukomeze kubana n'Imana. Amen.